umpe Bibiliya kuko ari inezeza. Umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma imigani igice cya 11, 12, 13, 14, 15, 16 na 17. Imana izatuyoboze Mwuka Muziranenge. Imigani igice cya 11. Imigisha y'abakiranutsi. Salomo yaravuze ati, abakoresha uburiganya mu bucuruzi bose nibisira ku Uwiteka, ariko abakiranuka Imana izabaha imigisha myinshi. Iyo umunyabyaha apfuye nta kindi aba ategereje, ariko umukiranutsi we aba ategereje kuzajyanwa mu ijuru. Ukaya abo baturanye aba atagira umutima. Mu migani yose yo mu gice cya 11 twigiramo kubaho imibereho ikiranutse, nibwo tuzagubwa neza. Imigani 12. Kwiyungura ubwenge. Muri iki gice haravuga ko uwemera kugirwa inama aba ari umunyabwenge, naho uwigira akagarara aba ari umupfapfa. Baravuga ko nanone umugore w'umunyabwenge anezeza Imana, naho uwifata nabi aba ameze nka kanseri yo mu magufwa. Imana iha abamama bose kugira umutima mwiza. Imigani igice cya 13. Kwemera gukosorwa. Umwana ufite ubwenge yemera ibyo bamwigisha. Twese turi abana imbere y'Imana. Reka twemere inyigisho nziza duhabwa. Uhinyura ijambo rizima aba yiroshye mu kaga atazavamo, ariko uryumvira agubwa neza, ndetse yanapfa agasiga inkuru nziza imusozi. Salomo yaravuze ati, guha umunyabwenge inama biroroha, naho umupfapfa naho wamukubita inkoni 100 ubupfu bwe ntibwamuvamo. Abantu bose Imana irashaka ko babaho bemera kwigishwa no gukosorwa. Imigani igice cya 14. Ubwenge buhabanye n'ubupfapfa kure. Iyo umugore ari umupfapfa asenya urugo, naho umunyabwenge ntatandukana n'uwo bashakanye. Iyo umugabo ari umupfapfa abeshyera abantu mu rukiko, ariko umunyabwenge atanga ubuhamya bubakiza. Umupfapfa arakara vuba, umunyabwenge ntapfa kurakara. Imana idufashe tujya tubaho nk'abanyabwenge. Imigani igice cya 15. Gusubizanya ineza. Muri iki gice tubonamo ko kuvugana ineza no kugira ururimi ruzana amahoro biba bimeze nk'igiti cy'ubugingo, naho ururimi rw'umujinya n'intonganya n'umwiryane ni akaga mu bantu. Umunyabwenge atekereza icyo agiye kuvuga. Umunyabyaha arangwa no kwivovota, aba umutindi kubera ubugome bwe, ariko iyo umuntu afite ubwenge Imana iramwishimira cyane. Imigani igice cya 16. Abakiranutsi n'abami. Igitabo cy'imigani kivuga byinshi ku bakiranutsi. Nibo batagira ubwibone, batekereza ku iherezo ryabo, biyambaza Uwiteka. Imana ikugira umukiranutsi wayo. Abami n'abatware bo Salomo avuga ko bagomba kugira amateka atabara rubanda, bakirinda umujinya, bakuzura ubwenge buva ku Mana. Ubwenge butuma tugira amakenga, ariko ubupfapfa bubabaza nyirabwo. Imigani igice cya 17. Ubwenge, ubutabera ndetse n'umuryango. Muri iki gice havugwamo uburyo ubwenge ari ingenzi cyane, naho ubutabera bukaba umusemburo w'amahoro. Umuryango nawo ukaba ijuru rito iyo hatarimo intonganya, umwiryane, amahane n'intambara. Ushinyagurira umukene akamucunaguza abatuka Imana yamuremye. Ugira imbabazi abashyira mu gaciro niwe Imana yishimira. Ibiri munsi y'ijuru byose ntibikagucumuze, ahubwo Imana iduhe kubaho mu mahoro n'ubutabera. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze Mwuka Muziranenge.